Inshuti namwe bavandimwe mwese mukomeje gukurikira hano ibiganiro bya studio umutware nongeye kubasuhuza ni jyewe bikorwa singira nkabo Freeman turi kuganira maze kuva ku muhanda w'i Washington DC ahabereye ibirori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 243 iki gihugu kimaze kigize ubwigenge nkuko mwabikurikiranye kuva mu gitondo kugera muri uyu mwanya nkigera hano muri studio maze kugaruka wabaye umunsi muremure mwabonye ibyo nakoze byose twatangiye tujya kuri station ya essence tunywa essence mbajyana kuri station ya metro ahantu hari abantu badafite aho baba mbereka uko umutekano umeze mbereka uko perezida yasohotse naho yanyuze ajya kujya kuvuga ijambo ubundi tunagenda tujya hafi y'aho bari bagiye bari bari kurasira bari kwitegura kurasa ibisasu byizihiza uyu munsi nanone nagize n'amahirwe yo kubasha kurikodinga ibisasu bya nyuma bari kubirasa ahantu hari hameze neza aho ibiti bitari biri kunkingira. So muri make rero uyu murimo wo kubagezaho aya makuru ntago ari umurimo woroha nubwo bwose bimeze nk'aho byabaye ibintu biri really random kugira ngo bikunde ni ngombwa ko habaho kwitegura nabandikiye utuntu dukeya umuntu agomba kubanza kunyuramo nk'iyo ubikora nk'umwuga ugomba kubanza kumenya aho ugiye kujya guferima cyangwa se kujya gukora interview muri iki gihe Washington DC ndahamenyereye nzi ukuntu ibintu bikora so izo ni information cyangwa se ubumenyi uba ugomba kugira mbere yuko utangira kujyayo icya kabiri ni ukumenya gahunda ifashe neza y'ukuntu ibirori bigenda nabyo ugomba kubizi mbere y'igihe ugomba kuba uzi gahunda ya perezida nayo uko iba imeze kugira ngo ubashe kuba uri mu mwanya ugomba kuba urimo kuko akenshi iyo perezida ahari ntabwo bashobora kukwemerera kwinjira kugira ngo uce protokole bamaze gukora so ni ngombwa ko ubwo bumenyi nabwo uba ubuzi mbere y'igihe kugira ngo bigende kuri urwo ruhande ariko ntabwo ari abantu bose babasha guha ayo makuru cyangwa izo information bisaba izindi mpushya muri makeya kugira ngo ubashe kubibonaho ikindi ugomba kumenya gahunda y'ukuntu imihanda ifunguye cyangwa ifunze cyane cyane nko muri iyi minsi mikuru kuko hano i Washington DC iyo habaye ibirori binini ibirori bikomeye bafunga imihanda cyane kuko baba bazi ko hari abantu benshi baba bari kwinjira basohoka kandi haba hari n'abashyitsi batazi uko umujyi ukora so bagerageza kugabanya abantu binjira n'abasohoka no kugira ngo babashe kubakontrola ikindi ni ngombwa kumenya ahantu hari imiteka ahantu bari gukontrola ibintu bijyanye n'imitekano kugira ngo utivanga muri za operasiyo baba bafite so murabona rero ko izo gahunda zose kugira ngo uzimenye mbere y'igihe ubashe kubyitwaramo neza nk'umuntu uri mu kazi ni ibintu bitoroha ikindi kandi hari ubwo naho bigera ukaba ugomba nyine kuimproviza cyangwa se guhindura gahunda ako kanya bitewe n'ukuntu ibintu bimeze mwabonye nk'aho ntabashije kugera kuri poste nagombye kuba ndiho kubera nk'ibibazo bya trafic so nk'uko mwabibonye nahise ntangira gufirima ndi mu muhanda nubwo bwose mutabashaga kubona amafoto nk'uko mwagombye kuba muyabona ariko nyuma naho nakomeje kugenda ngenda ngenda paka ngeze aho nashoboye kubafatira amafoto nk'ay'ibyo bisasu uko birasaga byegereye neza muri metero nkeya ikindi uri gukora ibi ngibi hari igihe haba harimo amariske y'uko ushobora kuba wakomereka so ni ngombwa ko mu gihe uri gufata amafoto ugomba kwibuka yuko nawe ubusugire bwawe iyo uri mu kazi ni ngombwa kubizirikana kuko hari igihe abandi batabasha kuzirikana sekirite yawe cyangwa se umutekano wawe uko bumeze so rero ndabashimiye mwese abakurikiranye iyi gahunda kuva mu gitondo kugera ubu ngubu turi kwisoza
kandi nagira ngo mbabwire ngo mukande aho hasi mu subscribinge, kubera yuko uyu munsi nifuzaga ko mbavugisha live kuri iyi channel, ariko kubera ko haracyara abantu bakeya babuzeho kugira ngo mbashe kubavugisha live, ndashaka ko mwese mu subscribinga kugira ngo ubutaha izindi gahunda ziri imbere ndi kubategurira ngingira na occasion yo kubabwira ako kanya biri kuba ntarinze ku uploadinga za image cyangwa se amafoto. Ariko rero hari n'izindi shene z'akazi nkoresha, ariko ndashaka kuvugana namwe gusa kuri iyi shene nshyashya ya Studio Umutware, niho nshaka kuvuga mu Kinyarwanda gusa ntavanzemo izindi ndimi, kuko andi mashene nkoresha na mashene y'izindi ndimi. So ndifuza mwebwe kubavugisha kuri iyi shene, mbereka ibintu abanyamakuru batabereka, ukuntu Amerika icuruzwa n'uko imeze. Nicyo nise uyu munsi muri gahunda twakomeze kugera Amerika mutabwirwa. Nzakomeza mbaha kuri icyo kiganiro cya Amerika mutabwirwa, mbereka ibintu byinshi bitandukanye bigenda biba buri munsi. Ariko kubera ko leta y'ahangaha na kompanyi nyinshi zitandukanye, kubera inyungu runaka bafite, ntago bashyiramo amafaranga cyangwa se ngo bemerere abantu kubikora. Ariko njyewe mfite uburenganzira, kimwe n'uko n'abandi bafite uburenganzira bwo kuba babikora cyangwa ntibabikore. Njyewe rero kubera ko nzi ko bibafitiye akamaro, cyane cyane mwebwe mwifuza nko kuza muri Amerika, cyangwa se mukeka ko muri Amerika ariho hari byinshi byiza cyane kurusha nk'aho mu Rwanda cyangwa i Burundi, ndagira ngo mubashe kugira amaso afunguye neza, umutwe ufunguye neza, murebe ibintu ukuntu bimeze. Mutabirebeye mu ndererwamo z'abacuruza gusa, nibura mugere n'izindi ndererwamo zibereka uko ibintu bimeze, nta kintu na gito kindi cyongewemo. Akaba ari niyo mpamvu ntashaka gukora editing n'imwe muri ibi biganiro tugirana, kugira ngo mubashe kubibona nta bisukuye. Ikindi kandi ndagira ngo mbiyereke uko nkora, mbereke n'uko abantu ko bameze, mubashe kumva neza uko ibintu bimeze. Kuko aho tugeze uyu munsi ni ngombwa ko dukoresha ukuri, kandi ni ngombwa yuko tubasha gukuza icyizere hagati yacu, ko mu gihe hari icyizere n'ibindi nabyo birashoboka. Ndangije mbifuriza mwese kugira isabukuru nziza y'imyaka 2023. Iki gihugu kimaze kibonye ubwigenge, namwe muri mu Rwanda cyangwa se n'ahandi hirya no hino ku isi mwagize imyidagaduro, mwaserebretinze, sorry ndi gukoresha nkoresheje icyongereza, mwishimiye iyi sabukuru y'imyaka 25 u Rwanda rumaze rwibohoje. So murabona rero ko uyu munsi twebwe hano muri Amerika twakoze celebration y'imyaka 243 y'ubwigenge iki gihugu kimaze. Mu Rwanda ni imyaka 25 yo kwibohora. Harimo ibintu bibiri bitandukanye, ndizera ko nabyo mubitekerezaho mukumva icyo bivuze n'impamvu bimeze gutya. So ndabashimiye cyane, mwibuke mu subscribing aho hasi. Episode ya mbere irarangiye, kandi ndabashimiye mwese ababashije kuyikurikira, kandi mbateguye n'ibindi biganiro byinshi byiza biri imbere, kandi biganiro mutajya mwumva ahandi, kuko nicyo cyonyine cyatumye iyi shene tuyitangira, kugira ngo mbereke Amerika mutazi, mbabwire abo muri bo batajya bababwira, mbibwire uwo ndiwe, kandi twese dukorane, tubashe gukorera hamwe kugira ngo twiteze imbere, kandi duteze imbere n'igihugu cyacu. Hari ikindi nzabongeraho muri iminsi iri imbere, ni ukumenya uko ibintu bikora bijyanye n'amategeko, kuko burya hari amategeko nyamategeko akora ku isi hose, n'andi mategeko twe twishyiraho nk'abantu bitewe n'inyungu runaka. So ndabashimiye cyane, ndabakunda mwese. Murabona ko ya minota yacu irageze, ni jyewe bikorwa Singera nka Freeman hano muri Studio Umutware. Ndabashimye kandi ndabifuriza kugira umugoroba mwiza.